ikintu nabasaba nababwira nti mujye mugirira impuhwe abana bato kubera ko nta bugome bwinshi baba bafite nta n'amakuru baba bafite ku bantu bakuru mu batware gake byibura nibamara gukura nabo bagira icyo bibonera ukuntu byagenze nari nicaye muri classe ndimo nandika ibyo twakwita nka kwizi noneho mwarimu ubwo yaranyicaye iruhande itwicaye duteganye noneho ubwo ngubwo andeba nabi bikomeye nyine ariko abandi bari bunamye nyine bahuze bari kwandika noneho nkabona ni ikibazo ngiye nkumva arambangamiye numva ariko nahanganye nawe muri njyewe nyine nkumva twahanganye noneho sinzi ukuntu naje gutekereza ndavuga nti ariko ntireka nkubahe da nkimara kubivuga umutima wahise umvamo ako kanya umvuyemo ntangira ubwo ngubwo mpita mpaguruka n'ibyo nandikaga ndabireka reka twongere tugusuhuze twifurize n'ibihe byiza wowe mukunzi wacu kuri Nuno Lover TV tuguhaye ikaze na video nshya n'undi muntu tugiye kuba tuganira muri aka kanya ni byinshi cyane ugiye kumenya ariko inkuru ye ni inkuru ibabaje bitewe n'uburwayi budasanzwe afite tubonereho no kwihanganisha n'abandi bari bure bi video barwaye tubasabira ko Imana yabafasha mu koroherwa ndetse mukanakira uratangira twibwira witwa nde nitwa uringe Imana Angelique Angelique uravuga urebamo hariya muri kamera nagira ngo tuganire mbere na mbere tugusanze aha turi kubibona umeze nk'umuntu ufite ikibazo iki kibazo ufite giteye gite ni ikibazo cyatangiye gute cyaje ryari biturutse kuki ufite ikibazo cy'ubumuga bwo mu mutwe cyatangiye muri 2017 ubwo nigaga senior 6 helg ukuntu byagenze nari nicaye muri classe ndimo nandika ibyo twakwita nka kwizi noneho mwarimu ubwo yaranyicaye iruhande itwicaye duteganye noneho ubwo ngubwo andeba nabi bikomeye nyine ariko abandi bari bunamye nyine bahuze bari kwandika noneho nkabona ni ikibazo ngiye nkumva arambangamiye numva ariko nahanganye nawe muri njyewe nyine nkumva twahanganye noneho sinzi ukuntu naje gutekereza ndavuga nti ariko ntireka nkubahe da nkimara kubivuga umutima wahise umvamo ako kanya umvuyemo ntangira ubwo ngubwo mpita mpaguruka n'ibyo nandikaga ndabireka ntangira kumera nk'umuntu wahungabanye ariko ubwo ibyo naje kubitekereza nyuma ko ariko narimeze nkimeze gutyo ntabwo ningeze menya ko mfite ikibazo ubu nibwo nticara nkabitekereza nkumva ko ari uko nguko nafashwe nyine ubu ngubu ibintu byose ndimo ndagenda mbyibuka nuko bimeze nyuma y'uko noneho icyo kibazo kikubayeho watangiye kubaho ubuzima bumeze bute ingaruka zaje gukurikiraho nyuma mu mibereho yawe ya buri munsi yabaye iyihe cyane cyane ko ari umunyeshuri wiga ubuzima bwakurikiyeho nyuma bwagenze bute ya ubuzima bwakurikiyeho nyine naratangiye ndarwara nuko ubuzima bwakurikiyeho ubwo ngubwo nyuma noneho mu rugo nibwo bafashe umwanzuro wo kumvuza banjyana
ku bitaro by'i Nyanza ni hafi yo mu rugo nge ntuye mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye ariko babanje kumvuza i Nyanza ariko ibibazo naje guhuriramo nabyo ababyeyi banjye bantangiraga amakuru atari yo kubera ko nta kintu navugaga ngo cyumvikane kubera ko ikintu cyose bamfataga nk'umurwayi nyine bakantangira amakuru atari yo bantera ibishinge bimaramo imbaraga kuko bavugaga ko mfite imbaraga ngo ndabarwanya kandi byahe byokajya bantera ibishinge bimaramo imbaraga ubwo ngubwo nkanegekara noneho nyuma nza guhura n'ikibazo cyo kujya ntitira nkahumbyaguza ubu mbona njye mpumbyaguza nyine noneho cyane nuko ibintu bimeze ukeka ko ari nk'iyihe mpamvu yatumye mu rugo iwanyu bagutangira amakuru atari yo ukeka yaba ari iyihe mpamvu yabiteraga buriya bashobore kuba bafite imyumvire yo kuvuga bati umusazi cyangwa se umurwayi wo mu mutwe nta burenganzira afite twahoze tuganira mu kanya gato kashize numva kuvuga uti gewe hari ibyo nsaba ndasaba ko byagenda gutya na gutya na gutya ndagira ngo ngere ubisubiremo kuri ubu kuri wowe wifuza iki urusaba wasaba iki ndusaba nasaba ndi ubundi naje gusaba gusubizwa mu ishuri naje ku murenge wa Kinazi ni naho munsanze pe ntubizi naje gusubizwa mu ishuri ikintu nasaba nasaba nyakubaho perezida wa Repubulika ko yandenganura rwose noneho mfite impano ikomeye rwose yo kuririmba banjyane mu ishuri ryigisha umuziki ku nyundo nkomeze ngerageza amahirwe n'icyo kintu ndi gusaba nyakubahwa perezida wa repubulika ubundi wigaga hehe mbere y'uko iki kibazo kikubaho nigaga mu murenge wa Rusatira niho nafatiwe ariko njyewe nize ku bigo byinshi tukiba ku gikongoro nize ahantu bita estima heresho urenze mu cyanika ubwo nyuma ndaza tukimuka mu rugo babura amafaranga ubwo twari dutangiye gukena niga muri GS maza mu murenge wa Kinazi nabwo hano nabwo ndatsindwa tronkomi njya mu murenge wa Rusatira mu karere ka Huye ndahiga ubwo maze kuhiga niho nahuriye n'ibibazo byose ndi guhura nabyo tugusanza ku hafi y'ibiro by'umurenge wa Rusatira wazanywe n'iki nazanywe ubundi njye mbafite ibibazo byinshi ariko nazanywe no gusaba nyine gusubizwa mu ishuri abantu bose barabizi ubungubu ndimo ndabwira abayobozi b'umurenge ngo bampamagarire papa aze bamwigishe arebe ukuntu yasubiza mu ishuri papa aravuga ngo narize ngo ntako ntagize kandi njyewe nkabona sinize bihagije Aha hanyuma uti kandi hagati aho wihangane komere rwose Imana izagufasha hanyuma uti njye ngira ni impano yo kuririmba uti ndi umufana wa Medi uti nabaririmbira n'indirimbo ya Medi nihe wumva waturirimbiraho Queen of Sheep Pretty girl move your ass Why you all over my head? I think you're the best. Sichera mwana nkunda, ulala. You're my queen of Sheba, yerema. She said she taught on me. I sent sikiriza muta mutoko. Don't come on me, yo. Are you taboe, danita kufata, yo. Hai kani kavia eti nyumba zoki na mwisho ujumari mi emibi yo anwa Sheri you gonna be my I am mama yo nitakupenda I am mama Tell me, do you see what you did to me? No, I can't control my body.
Let me be your most romantic. Urara. What's your favorite canoe? Yo. Honey, come on, me, yo. Are you a tambo and I need to go fat? Urakoze cyane. Hanyuma Imana igufashe woroherwe. Ujya unyuza mu koroherwa wenda uko kuntu mu ijosi. Watubwiye ko impamvu mu ijosi ari kunyeganyaga cyane ari ukubera iki? Na my first gonderi, ibi ni ikibazo gisanzwe. Ubuzima bwasubiye ku murongo. Ku buryo ubu byatuje ushobora kuba wari. Ujya wiyandikira indirimbo? Njya nyandika nuko nayibagiye no kwa muganga bampaye imikoro ndicara ndayiririmba ariko urupapuro bararusigaranye ntabwo nyuma nabyitayeho ntabwo nkibyibuka neza. Imana igufashe woroherwe nukira tuzagukoreshereza indirimbo twumva uko bizaba bimeze koko iyo mpano yawe n'abantu bayibone. Muzankura hehe? Turagusigira nimero ku buryo tuzavugana ukaza. Ahubwo ndabaha nimero. Yego. Niki rero noneho dusoza wasaba cyangwa wabwira abari kutureba muri aka kanya bakurikiye ikiganiro? Ikintu nabasaba nababwira nti mujye mugirira impuhwe abana bato kubera ko nta bugome bwinshi baba bafite nta n'amakuru baba bafite ku bantu bakuru mubatware gake byibura nibamara gukura nabo bagira icyo bibonera. Harakoze cyane. Ongera twibutse izina witwa? Nitwa Angelique uwiringiye Imana. Harakoze cyane. Ngira ngo murabibonye uburwayi bwe muri kubona kuri kamera abari bukurikira iki kiganiro hirya no hino ni ukuri uyu mwana w'umukobwa mufatanye mu musengere Imana igira igitangaza imukorera. Tugushimira wowe wahisemo gukomeza kubana natwe kuri chaîne yacu ya Nuno Lover TV. Mwarakoze cyane. Mukomeze mukore share y'ibiganiro nk'ibi bigere ku bandi. Mukore subscribe kugira ngo tube umuryango mugari. Mukore like, mushyireho commentaire kugira ngo n'ibindi biganiro tujye tumenya icyo gukosora, icyo kongeramo kugira ngo tubakorere ibyiza kandi bibanogeye. Mwese aho muri, Imana ikomeze barinde. Tuzasubire mu biganiro bitaha. God bless.